shahwa bagabo ishamba deni amavuta ya madahato bagenzi bange kore na hisa pangeza nimundeke muzimire amatunda yaranjoje heni uwa ni utama rwate nabwe tuturwa rwa tunasangize na mitura numuga kurugamba numurwandisha namwiringiye abamuhungiyeho ntituzakorwa n'iso yangaye arabyinirwa n'ababyeyi arabyinirwa n'abasore n'abakobwa arabyinirwa n'abasaza n'abakecuru yesu mwana w'intama w'imana nzamugwa inyuma ye tarambirwa tarambirwa yesu Zaburi nshya.
Shahwabagabo. Ni wowe riba ryo hagati y'imirima. Uri soko ya masabe shahurubyiruko. Ni wowe riba ryo hagati y'imirima. Uri soko ya masabe shaho. Uri riba ryo hagati y'imirima. Uri soko ya masabe shaho. Ijambo rye ni nk'amavuta y'amadahano bagenzi banjye dore nahisemo neza nimundeke muzimire amatunda yararyohe nimundeke muzimire amatunda ye ntabwo nzarambirwa kumuririmba sinzarambirwa kumuhimbaza nimundeke muzimire yego nimundeke muzimire kuvuga izina rye n'imitera isoni nibyo bigangara imbaraga mu bugingo nimundeke muzimire yego yaraje adutwara umweyo
ajana nigikaramiro nyamari yo twahageraga twabanzaga gukubura imyanda yose yatwizingiyeho twamara gukubura tukajya kugikarabiro tukihana mbere yuko dukora indi mihango yose yose yaraje adutwara umweyo ajyana n'igikarabiro nyamari yo twahageraga twabanzaga gukubura imyanda yose yatwizingiyeho twamara gukubura tukajya kugikarabiro tukihana mbere yuko dukora indi mihango yose yose hari n'ibindi yatwaye ibibindi n'ibyuma byo kuyora ivu ibibindi byari imitima y'abera baraturiranaga bikabagumamo none Nebukadinezari yajyanye ibibindi niyo mpamvu twatura ejo ukabyumva hirya no hino ivu ryaranyanyagiye kuko ibyuma byo kuribika Nebukadinezari yarabitwaye ivu ryaranyanyagiye kuko ibyuma byo kuribika Nebukadinezari yarabitwaye hari n'ibindi yatwaye ibibindi n'ibyuma byo kuyora ivu ibibindi byari imitima y'abera baraturiranaga bikabagumamo none Nebukadinezari yajyanye ibibindi niyo mpamvu twatura ejo ukabyumva hirya no hino none Nebukadinezari yajyanye ibibindi niyo mpamvu twatura ejo ukabyumva hirya no hino ivu ryaranyanyagiye kuko ibyuma byo kuribika Nebukadinezari yarabitwaye yajyanye ibifashi byari bimeze nk'umurunga w'urukundo byari bidufatanije umwe muri twe yahuraga n'ikibazo twese tukagifatanya umwe muri twe yahuraga n'ikibazo twese tukagifatanya tukajya inama tukunga ubumwe ibifashi byatuvuyeho turatatana umwe ajya ukwe twire mu dutsiko uko duhuje ubushobozi turatatana umwe ajya ukwe n'undi ajya ukwe twire mu dutsiko uko duhuje ubushobozi twigarurire natwe turaba tukugarukiye utugarurire ibyacu Nebukadinezari yatwaye twigarurire natwe turaba tukugarukiye utugarurire ibyacu Nebukadinezari yatwaye
ndarwaye haleluya ibyawe nibukadinizari yatwaye usaba imana kugira ngo bigaruke sibyo mani bamera umugisha ukuboko kuwiteka kwangezeho ansohora andi mwuka aramanukana angeza mu kibaya cyari cyuzuye amagufwa yumye ukuboko kuwiteka kwangezeho ansohora andi mwuka aramanukana angeza mu kibaya cyari cyuzuye amagufwa yumye aya magufwa na inzu ya Isiraheli bamuzi byiringiro byo kubaho uwiteka abagarutseho ngo mwongere mubeho aya magufwa na inzu ya Isiraheli bamuzi byiringiro by'ubuzima Oh.